gusoza mbifuriza amahoro y'Imana ndi mbukurikiye umwanya w'ijambo ry'Imana bamwe gusangira ijambo ry'Imana twumvamo inkuru nyinshi ariko zigamije kwegereza Yesu Kristo kuko bisanzwe ni Mwenereka TV channel yacu ya YouTube nagira ngo dutange gusenga twiragize Imana mwatugeze mu ijambo ry'Imana Mana mu izina rya Yesu tugushimiye kuri Imana y'amahoro uri Imana y'ubutware uri Imana yo kwiringirwa shalobre uri Imana y'imbaraga nyinshi mu izina rya Yesu abari mu isi bose bavugiye ko ari wowe Mana indimi zose zature ko ari wowe Mana amahanga yose niyature ko ari wowe Mana amavi yose nagupfukamire avuge ko ari wowe Mana tuguhaye ikaze muri umwanya w'ijambo ry'Imana wa mwanya tuganira nawe tukumva icyo tugambiriyeho tukumva umugambi uza ku buzima bwacu tukumva igushakaho nge n'abankurikiye nge n'abanyumva aba bantu bo bahumugisha kandi umuntu wese wumvise ijambo rikiriho rigukwa nawe rimushitsa mu izina rya Yesu haboneka n'ibindi ku buzima bwe kandi kwizera kwe kureme igitangaza kubwira ijambo mu izina rya Yesu amen nongeye kugwikaze mushiki wanje mama papa mukuru wanje murumuna wanje bitewe naho uri Imana niguha umugisha ni imbabazi muri kumwe kuri kamera hanyuma Mwenereka TV niho udukurikirana buri munsi mu ijambo ry'Imana waba utari wakora subscribe yoyikande hanyuma ukore share sangiza abandi like ndetse na comment uduhe ubutumwa utubwire icyo twakongeramo uko twakosora Imana ni guha umugisha. Tuganira ijambo ry'Imana mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya cyo 14 umurongo wa 24. Yesaya 14 umurongo wa 24. Aravuga ngo Uwiteka Nyiringabo arahiye ati ni ukuri uko nabigambiriye niko bizaba kandi uko nabitekereje niko bizasohora. Nasubiramo Uwiteka Nyiringabo arahiye ati n'ukuri uko nabigambiriye niko bizaba kandi uko nabitekereje niko bizasohora. Imana ishimwe. Abantu hari igihe badutekereza ibyo bazatumarira ariko ntibisohore. Hari igihe umuntu avuga ngo kanaka nzamugirira neza ariko ntabikore. Hari igihe abavandimwe bicara bagaterana bakavuga ati ku bwa kanaka umwana wacu umukobwa wacu umusaza wacu katuzamuremere tuzamwubakira ubuzima ariko ntibikunde ariko ibintu Imana yatekereje ku buzima bwawe niko bizaba. Imana ishimwe. Bibiliya iravuze ngo ni ukuri Uwiteka arahiye uko nabigambiriye niko bizasohora kandi uko nabitekereje niko bizaba. Hari abantu bafite ibyo babwiwe n'Imana, hari abantu bafite amasezerano bahawe n'Imana, ariko hari igihe ubona bitinze ukagira ngo Imana yarakubeshe. Hari igihe ubona imyaka ibaye myinshi utarasubizwa ukagira ngo Imana byarayishiranye, ariko Imana iravuze ngo uko nabitekereje niko bizaba kandi uko nabigambiriye niko bizasohora. Kuko Imana yabwiye Yesaya, ukagira ngo Yesaya uko nabitekereje niko bizaba. Nta muntu ushobora guhindura icyo Imana yavuze ku buzima bwawe. Uko Imana yabipanze niko bizaba, karenda icyo Imana yanditse ku buzima bwawe nta muntu uzakihindura, nta muntu uzakivuguruza. Ni Imana yaravuze ngo izakugeza ahakomeye, umuyaga uzaza Imana ikurinze, hakubita inkuba Imana izikurenza. Ahindi ahantu Imana yavuze biravuze ngo uko nabitekereje niko bizaba kandi uko nabigambiriye niko bizasohora. Haleluya, haleluya, haleluya. Nahoze ntekereza hari ijambo ryanjeho nimugoroba ndimo ndasenga, burya ibigeragezo impamvu bitaduhitana Imana ivanamo ibitwica igasigazamo ibitwigisha bitwubakira amateka meza.
ibigeragezo wagize impamvu bitakwije burya Imana yavanyemo ibikwica isigazamo ibikwigisha bikuremera ubundi buhamya impamvu wagize inda ndagurugye Abisiraheli bava muri Egiputa bagiye mu gihugu cy'isezerano urugendo bakoze igihe kirekire imyaka myinshi Imana yavanyemo ikibica ibarekeramo ikibigisha kibaremera amateka na bugingo n'ubu turacyabaririmba kandi barapfuye n'abana bacu bazabavuga n'abawe bazabavuga nuko mu rugendo rwabo bakoze Imana yavanyemo ikibica isigazamo ikibigisha kibaremera amateka uwitwa Dawidi yahuye n'intambara zikomeye Sawuli aramuhiga yica Goliyati ibyo murabizi Sawuli aramurwanya elasika ariko bitewe n'icyo Imana yari yaravuze ku buzima bwe ijambo ryavuze uko nabitekereje niko bizaba kandi uko nabigambiriye niko bizasohora agira ngo senge Imana Dawidi mu guhunga kwe mu buzima yabayemo Sawuli amuhiga Sawuli ushaka kumwica amutera icumu Imana iri murenza Yonatani amuhisha mu ntambara ya Dawidi Imana yavanyemo ikimwica imusigiramo ikimwigisha kimwubakira amateka mu ntambara urwana Imana ivanemo ibikwica isigazemo ibikwigisha bizakubakira amateka mu bigeragezo ufite Imana ivane n'ibikwica isigaze n'ibikwigisha bizakubakira amateka meza Shadraka, Meshake na Abednego bemeye kujya mu muriro bemera gusha ikintu Imana yakoze yafashe umuriro ivanamo ikibica yafashe umuriro iwuvanamo urupfu Imana irekeramo ikibigisha ariko kimwubakira amateka meza. Haleluya. Ndafashijwe cyane. Na bugingo n'ubu turacyavuga Daniyeli, turacyavuga Sedra, turacyavuga Mesha, turacyavuga Bedeni kandi barapfuye niba. Ariko Imana icyo gihe mu izo ntambara barwanaga. Imana yavanye ibibica. Ibasigira ibibigisha yubakira amateka wowe nyumva wowe uri kundeba wowe nkurikiranye Imana ivane n'ibikwica ibigeragezo bizaba ariko Imana ivane n'ibikwica hasigara ibikwigisha bikubakira amateka no mu yindi myaka bazavuge ngo kanaka yaramutabaye no mu yandi mezi azabe ngo twabonye Imana kwa kanaka mu bihe bizaza abantu bazavuge ngo Imana delas Imana ivanemo ibikwica nona igusigire n'ibikwigisha bikubakira amateka ijambo riravuze ngo uko Imana yabigambiriye niko bizaba kandi uko yabitekereje niko bizasohora hakizitanga umugambi w'Imana Imana ihora ubereye maso ndagira ngo mubwirire ijambo Bela sabo de kandi uryumve nubwo ahuri atari wo wifuza kuguma ariko kandi siho wahoze narisubiramo nubwo ahuri atari wo wifuza kuguma ariko kandi siho wahoze haracyari ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa kizongera gishibuke kandi cyera imbuto ngira amashami tore nka ya mbere ugire kwiringira Imana uko yabigambiriye niko bizasohora uko yabitekereje niko bizaba Imana ivanyemo ikikwica isigajemo ikikwigisha kikubakira amateka Imana iguhe umugisha Imana ikwibuke Imana ikugirire neza Imana ivane n'ibikwica mu rugo rwawe isige n'ibimwigisha byubaka amateka y'ahazaza mu bana bawe Imana ivanemo ibibica isigaze ibubakira amateka bibigisha no mu gihe kizaza bazavugiye ngo bene kanaka bazavuge ngo bende kanaka bazavuge ngo nubwo se yapfuye ariko ababyeyi be bazavuge ngo nubwo batakiriho ariko ayo ni amateka Imana igomba gukoremera none aha ngaha mu buzima ufite
mu ntambara ufite muri uyu mwaka w'2024 natangaza ngo Imana ivane mu kwica isigaze mu kwigisha izakubakira amateka Imana iguhe umugisha Mana mwiza ndari ya Yesu turagushimiye kubwira ijambo duhaye tubonye amaboko yawe tubonye ibintu ku buzima bwacu uravuze ngo kwabigambiriye niko bizaba kandi uko bitekereje niko bizasohora ndagushimiye kuvanyemo ibitwica kuri jyewe n'abankurikiye n'abazankurikirana uvanyemo ibitwica usigajemo ibitwigisha nitwubakira amateka meza umugisha wawe tubeho utwomeho mu izina rya Yesu amen amen.